Ah, bumwe mu buryo dufitiye abantu b'aba YouTubers cyangwa se abantu bakora amavideo bakayashyira kuri YouTube, hari uburyo tubafitiye bugera ku icumi bw'uburyo ki wabasha kongera umubare w'aba subscribers. So kuri uyu munsi nabahitiyemo Udushya TV twabahitiyemo uburyo bumwe wabasha kongera umubare w'aba subscribers. So twagiye, ubu buryo ni uburyo bwo gushyira subscribe button kuri buri video yose iri kuri YouTube channel yawe. So uko ubikora ni ibintu byoroshye, hanyuma iyo wayishyize kuri video umuntu wese arahagera, biba byoroshye, ahita ahakora akagukorera subscribe mu buryo bworoshye. So uburyo iyo subscribe button ibasha kujya kuri YouTube channel yawe cyangwa se kuri video zawe ziri kuri YouTube, icyo ukora nta kintu, uragenda ukadownloadinga iyo subscribe button kuri Google, ziba zihari. Wamara kuyidownloading ukajya kuri file yawe, hanyuma ukajya kuri YouTube channel yawe, hanyuma ukabasha kuya-uploadingaho kuri channel branding, ugaca kuri channel branding ukaya-uploadinga. Uko bikorwa rero nta kundi, mukurikirane iyi video mu minota mike cyane cyangwa se amasegonda make cyane, turaza kuba tubirangije, ntabwo bigoye. So ikibazo ni uko internet iriho iragenda gake, ariko muze kutwihanganira. So ntabwo bigoye, icyo ukora uraza kuri Google Chrome, kuri Google cyangwa se indi browser yose waba ukoresha kuri telefone yawe, ugakirika kuri Google, hanyuma ukaza ukandika YouTube images, YouTube image, YouTube images, ugasacinga izo image za YouTube nyine. So urabona zirahari nyinshi. Icyo ukora uraza, iyo ushaka icyo ukora uraza hano kuri nuza kuri image n'ubundi images, kugira ngo uzibone zose neza ku buryo bworoshye. Hano image uba ukeneye ni image ifite forme ya square cyangwa se kare, ifite impande enye zingana. Uvuga ngo iyi ngiyi urabona hari iziri rectangle, hari iziri kare, nk'iyi ni kare, hariho n'iziri rectangle, ariko reka mfatire urugero nk'iyi ya mbere. Uraza ugakirikaho, ugategereza, ukaza ukongera ugakirika cyane ufasheho, okay, ukayidownloadinga. Ukaza hano kuri download image, ukayidownloadinga ahangaha, hanyuma ugategereza kugira ngo uze kuyopeninga. Open, okay, open, ugategereza. So ubu tayari ino foto tumaze kudownloadinga yageze kuri file cyangwa se kuri file manager yacu ya telefone. Icyo ukora wisubirira inyuma, okay, ugasubira inyuma, ukaza hano hejuru, ukajya ku rubuga rwa YouTube nyine, ugatayipinga www.youtube.com, www.youtube.com. Sorry, no, this one. www.youtube.com. Sawa. Hanyuma urategereza, internet mfite ni nkeya kabisa. Ubwo hano twaje gufungura YouTube. Iri kugenda gake, mwihangane.
Okay, tayari ubu ngubu kuri YouTube murabona ko twahageze. Icyo ukora uraza hano kuri channel yawe nyine, ukaza ukamanuka, sorry, ahangaha kwihangana ku bwa interineti iri kugenda idutenguha, irimo iraza nabi gusa, ariko nibwira ko ingingo nyamukuru urakurikirana neza uraza guhita ubibona ukuntu wafata kari agacano kawe, kari akantu k'agafoto gatoya ukagashyira kuri cano yawe, babyita cano branding. So urabona ko twahageze, icyo ukora uraza hano kuri iyo cano,
Okay, ngira ngo uburyo mubona twakoresheje aha ngaha twaciye kuri your channel, tugiye gukomeza kuri customize channel. Gusa ariko ushobora no kudaca kuri customize channel ugaca kuri YouTube studio cyangwa se creator studio, ushobora kuhanyura cyangwa se ugaca kuri customize your channel. Uhita uza hano kuri customize channel, hanyuma okay, ukakomeza ahangaha kuri branding, hano hagati mu rukuhari handitse branding, ukaza ugakirika. Okay, none urabona ka gafoto twa downloadinze ahantu tuza kuka-uploading, hano hasi muri kuhareba handitse upload. Kwa ahangaha ni video watermark, ukuvuga ngo niho uza ukaka-uploadinga nk'uko bisanzwe. Uraza ugakirika, bahita bakujyana muri file ukagacuzinga, ugahita ugakora done, kagahita kaza ahangaha upload. Okay, select image, bagiye kutuzana ahantu twagashyize muri file, urabona niko kari n'imbere. Shaka washyiraho muri utu ngutu na downloadinze mbere, ariko reka dushyireho kano twa downloadinze turi kumwe. Uragaselectinga ugakora done, tayari kagahita kajyayo. Ikindi urakora ni uguhitamo ese ni kuri entire video, ukaza hano kuri upload. Ni entire video kari bujye, sorry, turategereza karahita kaza. Ubundi wahitaho niba ari kuri entire video cyangwa se niba ari ahantu runaka, uraza guhitamo kamaze kuhagera. Dutegereze turebe. Video